Undoni rwogere Ngomba kwereka umugore wanje ko mukunda kwisevara. Ariko none umva ngo bwira uyu munsi nahuye na benshi. Niko muze. Komera. Kurukuncheka. Mana yidumva kwihangana biranani. Niko se muze. Ibi. Uyu muba w'indabo. Cyamaye nka data hakugiye kuzitera. Rekada. Kuzitera kibwahe. Amaye nka data. Indabo. Umva nkubwire muze. Ntago ari kubigenda. Dore nge mpuye n'abantu bafite kamwe cyakoze uwa kabiri yagiye kuzikoresha mu mujyi. Avese. None si ibyatsi wahe. Akarabo kamwe subwo kaba kavuze iki. Ubwo naba nkundaga umugore urukundo rukeye. Yeba. Mbege. Nyirambege. Waje ukandebera ko nabikoze neza. Wow, ma. Beka byiza. Nuzi kubikora? Bikora special. Reka ndakaze. Nambaye nese. Oya se hoya. Byo kwambara byo nawe urabizi kutabikoze. Nikute se wanyambariye inkweto? Nango nabyemera. Nasi yo yari yagiye he? Nawe nambaye Saint-Valentin. Ako nawe nubwo uzi kujyanisha nasi inkweto nije. Urabona bijya? Ako ni umutuku mukara umutuku. Inkandagiye mu mutima mbege. Natambutsemo. Ndazitutira ndazishakisha. Ngo ni kuri Saint-Valentin. Ni Saint-Valentin. Reka da. Ese aka konyine kaba gahagije ku muntu. Aka konyine? Ako konyine. Dore niko rero. Ubwo si urwo rukundo rwaba rukundo nyabaki. Oya ntago ari ngombwa. Ngomba kuzimutsindagira. Oya rwose muze ntago ariko bigenda. Muri viziyo umuntu aka konyine. Aka. Cyakoza akiroze. Nese ko wibagiwemo akiroze. Wabyishe byose. Ako? Akiroze wakibagiwe. Iroze si ni ngombwa. Baba wapfuye kwahira ibyo ubonye rero. Ubuhayuru. Reka da. Namuhuru. Ibi ni ibyo gushyingura. Namuha. Ahubwo ibi ni ibyo kujyana gushyingura rero no kukiriye. Ngiye gushingura umugore wanjye. None ibi bintu wahiye bivuze iki? Ni Saint-Valentin. Oya indabo za Saint-Valentin zifite meaning. Kututemberera mu mutima se wa kantu. Mvemo. Zanire intebe hano. Zanire. Banguka. Nibabo. Mama nawe ugiye gutera ibise. Reka mbitaze ko kabanze mbere peti. Oya reka tuyitere gutyo. Sibyo byiza. Reka tugire gute. Hajya gaturuka. Hajya yagiye hariya. Uzi akubona mbege umugabo wanjye ngomba kumushimisha kuko tumaze gusirimuka. Sibyo? Tugomba gusirimuka. Nanjye Saint-Valentin ngomba kumugutura. Ibyizi nawe naguteri. Daritera? Reka. Ariko ibintu abagabo baravuga ngo nibo batera amavi gusa. Nanjye uyu munsi ndari muceka. Ndari mukaraga. Nakubwiye ko na rumwe ruhagije. Ariko namuhari umwe. Ariko ugiye kuzitera cyangwa ugiye kuzicuruza? Kuzitera. Uzihanya ariko nta nuwazigura pe wibeshye. Aha wirashe muze. Wirashe. Sisha. Umbase. Ewe data we sha. Iki se muze? Abagira inkwi bajyaga ibihemba ndamatinya. Uvuze ngo iki? Yewe we. Umbase. Ngiye ibyo urimo byanyubereka. Nyine. Mukorere. Sinzi akantu kareka kugiye aho hano. Kaguye. Ntako dakwa. Umenya ibya ibisimba biri kuva muri ibi bihubahi. Umbase. Nza nkwereke. Simuze ngukorere. Ngo ngukorere. Oya. Umbase. Wambabarira. Nkaguha amakarabo kamwe. Oya ibi ntago nabyemera kandi ngiye. Umbase. Nyine ndi kugira ngo uhaka. Umfashe. Wenda rinda ndubishyiriye umugore wawe. Unsome hano. N'izina rya Yesu. Akumuze. Ibintu uvuze wabisubiramo. Hano honyine hahonye. Ngewe fani ngewe nawe. Cha ufite iminwa myiza. Wenda zikoza haguze. Ngareka nguhe tubiri. Muze mbabarira gatoya nkubwire. Nta soni ufite? Nta soni. Mbabarira. Reba nge nawe. Nta soni ufite? Cha nimpamure. Amafu ngiyo. Nta soni.
usiniguse mzee twubahane cyawanyuma oya mzee reka nkubaze seriously tuzabubaha bivuye kuki urabona nari umwuzukuru wawe urabona ntangana n'undi kubaza oya mzee n'undi munsi mujye mumenya bo mugenda mwubaha ubu nzakubaha gute ubu uri kundeba ukabona nge nganya nawe imyaka cyangwa iki buryo wantereta ngibi bihuru wari ubishyira umugore wawe da uhe mugore si cyamwirwa mu babiri wumvishe ngo uyu munsi ni kuri Saint-Valentin ubwo uri urangiza umuhango ayiwe cyakoze ewe mu izina rya Yesu uyu mwaka umuhe nawe kuri Saint-Valentin tugenda hambara unyimyemo iki se ukuntu cyari cyiza se ubu koko ariko ntaca reka ariko iki gikobwa kinteye umwaku ndagwirirwana pe ukuntu cyoroshye se none gifite aha hatandukanye n'aha Nyirankotsa ariko ntaca kiramvamo se dore iminwa we amatama iki zaguye ariko kirambwiye mwa ngo ni ukwishushanya ngo ubwo Nyirankotsa ntabwo mukundaga kwari uko se duhuye kintunguye kizi ngo ntabwo mukundaga mpe kugerayo none Saint-Valentin abandi bayizihize nsigare urukundo ni rwogere Nyirankotsa wanje ndamukunda we ese unsubira inyuma wenda ndakibona genda uri igikobwa nakwambiye ajya ni ikimegemege cawe aha urukundo ni rwogere mbwira uko intebe tuyitere gutya cyangwa tuyitere hano ku buryo nza gutera ivi mureba mu maso kumva ntago ntacyo tuyirekere ariko se hano hoya zishyire rushya gutya urabona utose twateye ikibuno mu mutima kandi hano n'ubwinjiriro bw'umutima ariko se kari byo ufite ubwenge pe wasuri komanga Ekema. Ona ari neza. Kereke inkweto nyine ariko. Inkweto ariko najyanishije. Isanori yarapfuye. Nikoma. Yewe. Mayihuni. Naje sheri. Ni karibu. Ndi kuvunika. Mbaje. Ngwino mfasha ngwino. Kumuru guseka. Sheri, eje ka wari kwa kino. Ibyo ni bikibikorera. Ibyo ni bikibikorera. Indabyo. Igihuru wagiye utemagura ibihuru byose urazanye. Ariko shushubi nuko nguko mbwiya kwako. Nese ugu munsi ntabwo guze. Reka tuvugishe ukuri. Pe umunsi ndahuze ni Saint-Valentin. Nanabyambariye rwose. Sinzi ndabona izo nzane cyangwa uzane umudugudu wose.
nizawe wenyine Amabara ndabona yatukuzaniye ibintu byo kwambara none se si ibintu mwambikirata reka baze baze mbege banzu ndebere kuzina ry'Imana ye baba ariko yahambiriye ishyamba ryose izi ndaba ahantu ziguze ambaranye none se byagenda bitabara ibyo papa kuzaniye none anda ariko se sheri sepa ishyamba ryose hafe yewe ni ibyanyoko andarata fasha neza hari n'ibindi biri gushaka ko ye baba happy Valentine's Day mama ariko se sheri ye baba Nisi ko murukunse ako sepa ibihuru wiriwe mu gihuru n'ibi bintu byose ari byo uzanye ngaha barazigura wa mwana ntabwo uzi ukuntu nkundaga nyoko none se sheri ndabyumva urankunda ibi ni byaguze no kuri Saint-Valentin ni ngombwa kumpa impano basi uzana akarabo kamwe ariko mayihuni kamwe kari gahagije ntuzanire kamwe bura ariko nuko sawa nyina wazansatuye mu mutima ukareba ukuntu ngukunda basi muhaka ngaka konye kamwe simukunda urukunda rumwe ni forever ibihe byose ni impamvu ako mama papa aragukunda cyane ngo abyumve sisha fasha bose muhore ubu mvuye mu kinyogo ese ko binyando nagiye mu gishanga tubikire mu janira mucegereye reka mbe mbishyiramo nagarukiye mu kagando na nyakigezi hose niriwe ndi gutaratara dore utazita Saint-Valentin nziza mama Saint-Valentin nziza dore nanjye nkaguheka papa abe winyanyagara ku rukundo nkundaga nyoko ndagukundaga mayihuni cyakora papa zana ngufashe papa muhobere rwose mukundana cyane mayihuni aho uzagwa niho nzagwa inshuti zawe zizaba inshuti zanjye I will never forget you. Thank you so much. Yego mayihuni sureba nkunda ukuntu mukundana ababyeyi be urankurura gake utambandagaza uragiye wikoreye umuba w'indabo nyine naka kamwe byari bihagije ariko kubera ko ari wowe ko wabyizeye kuko nkunda rwinshi umpaye byinshi urakoze rero iki ugiye kubitsibuka oya ntabwo nsibuka nyine ugiye kwinjira mu rugo hanyuma ngo hobere nanakubyinire urakoze umpaye akara turakubyinira Saint-Valentin nziza uretse kwinjira mbege bantu ujyane izo ndabo nyine ngaho injira uretse iki surprise birani iki ego mama re ngaho re karibu ehe ariko sana Chunga. Iri mwabitekereje mute? Ma. Ma haribo mutwara. Oya ntabicira ibi. Ngwino. Ngwino. Tambuka pa. Umva mbese. Bute? Tambuka ngwino. Habariko do. Chunga. Iki? Ichoro. Kanje. Uchosha. Valentine nziza papa wacu. Valentine nziza. Enyi. Valentine nziza papa. Yoko kwapuka. Si? Akoshe mama. Mapuchuri. Surprise. Urakoze mayihuni. Nzagukunda. Nzagukundwa akazi. Rahira. Nzakubaha. Akoshe mana. Nzakubahisha. Ayika we. Ndagukunda cyane sheri. Mayihuni. Haguruka nkwereke. Ntugwe yaho ni wayishyize. Fashe iyo nkono.
cyo nkundira umbera kabavusha banda bafana rwose nguhaye ikaze karabo keza cyo nkundira umbera kabavusha sabunyegere umara ibitotsi mu bicuro umara ibicuro hakurikiraga hiki tabwibagena umutima wanjye wakumburaga aho umutima wanjye wakumburaga muri kuntera isoni urakoze huni ni impamo hashimwe nyoko wakumbyariye n'ibere ryakonkeje nanjye nkunze yuko wantekereje nanjye ndi kugutekereza ntegurira iyi mpano ndavuga ndaguhurura nawe waje wikoreye uri kuvunika nzaniye ziriya ndabo nanjye rero kino kimenyetso cy'urukundo mama ndabafana we na papa ninkura nzaba nkawe mbasha fata ya telefone yawe iri ngo bigende bitese ndakoresha iyi kanze nkwere jahariye ipange uje kubigenza imyaduka sigira uje harimo iki ndabikuramo gute pa awanga ngo ko nkubonera amabanga nuko genda foto adufotore nicunda ariko reka dufate pose mera neza yego sha kamwe akose mama ihoho murekera ko mwako karabaye ariko papa mujye imbaraga ndagukunda huri reka nanjye mwishyure jya hariya jya hariya nanjye umfotore faturura se mu mbere mubi faturura agira ati noneho baba nanjye jya mu mugongo yego ubwo se uranshobora jyamo yego akose mama amusulahe yewe sheri ntabwo byashaka oya ndanyereye nta kibazo ariko urababaye oya ako ufite imbaraga pe nyoka arashoboye ntabwo ari nkanje urugo uzi ko nihaza agasore nazi kazahita nzaniyo nkoni pa kandebe pa nanjye rero ego nyoko reba ni rebera sha tiku usyo suyira ndayerekana muri viyo ushyire no ku rutugu ushyire no ku rutugu oya hafi jya ku ntebe ngo ushyire ku rutugu badufotore ukanshobora jya ku ntebe hagarara ku ntebe ariko nyoko yihaga amadonodono jya ku ntebe si ibyo bintu mugiye kubikora waba uragwa umva mbese jya aho bari kandi shyira ababyeyi bangera noneho jya gutya nicareho nkwereke wicareho gutya uzazundura ukuze hano dufotore ndagufotora wawe harindagira ntabwo mugwa iri hehe muyishyizeho telefone mbege turatuma mvunika ndagukora girwa vumama nyoka ari kuvunika muri tayari yego sha uco opa nakandi kamwe ihoho jotene yahanjye ari muri kera kandi nyoka atavunika yesu ababanura papa fata ibyo mukoze birareba fata uco ihoho iri ni ryo juru rero bavugaga ni ukuri ni impamo ijuru ritorehera mu muryango birandenze shiva arantiraga dukomereze mu nzu dukomereze mu nzu harimo iki none cyane cyo kunywa wabonye hano umva nacyo kirahari surprise ziracyakomeye genda gake romantike twagiye banza uretse gake mbasha ako kavuye ni radio ngo ntirugira egereye ni rwiza cyane yaba
ntirushire rukundo mama ni rwiza cyane yabagaramagadise ntirushire yuri kumwe n'uwo mukundana sangana undi wamusumba ijambo ryiza mukundana risuki riryohereye rukundo mama ni rwiza cyane yabagaramagadise ntirushire rukundo shinge ni rwiza cyane yabagaramagadise ntirushire mucecetse Nyirankotsa nkunda ngw'intumariro Nyirankotsa nkunda ngw'intumarirungu rukundo rwanjye ngw'intumwe ku mutima ngw'ino Nyirankotsa ngw'ino sha igera hino maze ntunyegere igera hino maze ntunyegere ngwino Nyirankotsa ngwino akose bana ikipe pana mwana wa nimwe banjye ninkura nzaba hamwe ikimbabaza ni ukwiri byose tubigezeho dushaje sha imyaka ziri kuva rukundo ngwino twibanire nakumenye mu buto bwawe wari mutima utuje wari bwiza uzira igitutsi kandi burya ubusazu byagukunda fatwa n'ukuri Bijiyobija wanije kuririmba narakubonye umufana ntacyo nabonye mu buzima cyanduti abashaka we rwamuye iwacu ku rwese rukazana iwanyu ku munini sha rwamuye iwacu ku rwese rukazana iwanyu ku munini ku munini nzajyayo byari kumbakumbuye cyane we yaba ntari mfite amabamba nguze nigera ku munini nimwe banjye uzira ikinego mbemuriri abari bayobe ahandi uzabonwa nkumi soje uretse kugusanga ku munini ahandi uzabonwa nkumi soje uretse kugusanga ku munini nzajyayo ryari ko nakumbuye cyane we ucesha mfite amahoro nkibwira ku munini bana banje ewe bibiri koko mwabiteguye amakuru ni meza muzengeyeho rero mbibungura umaringa bwo barukwankana barwa ntabwo bandi urugamba rutanganya itabaro ndindengera abakinzi ya rukankana mbaraga umukuru ishoza mihigo ngo nazimeneye ku ntebe mbari twaje imvura itema ingaro wamfuraho intwari zimaze kubona umugabo wamugabo n'amaguru nsenga migoce mu muri shikabana ndongozi n'umurezi wa muziza ngo rwama nabuza ko yajoro banyita Bwana Celestin Kakwandi engineer wa quartier abantu bose baranzi kuri mukobwa wawe nawe arakarimbo yifuje kubaririmbira
sanzu umubyeyi wampaye byinshi, mama wambyaye nzakwitura iki, uri umubyeyi w'urukundo, c'inkoni zamba mubyeyi we, ko nakubereye imfura mbi, nkagutegereza ijoro n'umunsi, mbabarira sinzongera. ubura amaso dore murore, ninza ngusanga unyihoreze, mama wambyaye nzakwitura iki, umva umwana mata, uri umubyeyi w'urukundo, mfite agahinda ntimirishe, ubura amaso ndore nkurore, mama wambyaye nzakwitura iki, uri umubyeyi w'urukundo, ntabwo se wankorera ntakubabarira. ubura amaso ndore nkurore, muroresha niza ngusanga unyihoreze, mama wambyaye nzakwitura iki, humura, uri umubyeyi w'urukundo. tuza Bege, ikosa uzi wankorera ryose narakubabariye mwana wanjye, urakoze wa mugabo we. Tagahindi ntimirishe, ayiwe Bege tiko byishimo, kubereye imfura mbi, oya mwana wanjye, tubereye umwana sha, uri umwana mwiza mwana rutegereza ijoro n'umunsi, uzafata byara agapaki, babarira sinzongera, babarira sinzongera. wanjye. Shari, mama ndagukunda, nanjye ngukunda kuri byo. mwana ndose uhocosa inzara nziza, naraye ndahutse, umwana nkunda uco nubererane, bizihiye amaso yambonekeye, arampumuriza, ikazi yazizi yazizi yahiyazi yazizi yazizi ya yazi yazizi yazizi ya kazi yazi we mugire shamu mwakire nawe Reka nze harya muze yasi ya ndirimbo wabwiye tuzakora cya gihe, ariko tongera usubiremo twumve. kazi yazizi yazizi yahiyazi yazizi yazizi ya yazi yazizi yazizi ya nabakire shamu oya amwakira mbere yawe se. oya yanejeje Ndamuhiye. ngamuhe vuba mwakire. Murakoze muze. Hano rero uje urisanga uzi gukora mu nganda. Murakoze cyane.
byashoboka ngo buri weekend uraboneka uzuneze naboneka nta kibazo naboneka rwose nta kibazo cyandicara nkumbuye umwana twarera Nyirankotsa nkumbuye umwana twarera nkumbuye Nyirankotsa sha buri joro ndamurota no kumanywa ndakurota icyazamanywa twarabanye gare kabe witeka bakuvuga ibyo ni ukuri ubwiza ubasumbya n'umutima bakageraho ntabwo ari ibyo guceceka nkumbuye kakajisho nkumbuye kakajisho kakandi ukunda kwirorera iteka iyo umurete nkumbuye kagapfunsi nkumbuye kagapfunsi n'akagashyiko ku matama wankubitaga twicaranye nkumbuye kagapfunsi uri umunyenganzo kandi ukomeretse nkumbuye kagapfunsi n'akagashyiko ku matama wankubitaga twicaranye uhorere shushu Pucho! Pucho sha! Zahanda jashiri. Karibu mukobwa. Karibu. Muraho neza. N'umushyitsi wa mbere tisheri. N'umushyitsi wa gapanicha. Yego mwa! Komeza gute! Yeah! Ese umwana n'igisanzura cyangwa ufite ibyo fasha? Amakaye gafata. Oya nta kibazo rwose. Haguruka tubyina kapayino. Gakonje Arabashatse. Yego rati! Pereza karaka wayine munyegere mwana we. muruga cyamukeza karubona harinda nyamibwira hate akazina namidoroteya muruga cyamukeza karubona harinda nyamibwira hate akazina gira ni Nyirankotsa muruga cyamukeza karubona Nisanzwe amafantara hano abana. akazinagira ni Doroteya yego bwiza buzira ubwizuba rirashe uwimana yakebye imanzura Oya rwose igihe ibintu byanjye reka Wiki nakomeje kwihangana ariko ntabwo byasohoye ngo nakomeje kwihangana ndifatafata wapi ngiye ntabwo ibi bintu nabishobora Wabuze iki? Ntibaguhaye ntabwo ibi byavamo buriya yishimye ngiye ngomba kubivuga umuheni hari ibintu bitameze neza ibyo kurya biraza ntugire ikibazo birahari ntabwo ari byo nshatse kuvuga mama mbegeti ugiye kuvuga iki se? reka mbabwize ukuri ibikise Muziri hari abantu basangaga abantu bimereye nabi ariko se wambabariye nkavuga ngiye kwihangana byananiye ikibi ndakivuga ikiza nkakivuga ariko kwihangana byananiye niko mama mbegeti yivugire mwana wawe uyu mugabo twahuye mu gitondo uyu musaza twahuye umugabo wawe okay nako uyu musaza twahuye musaza niswo gabanizo gitaza bisore twese mwahuye se yawe ongera kananga cyane Oya pareka tubanze tumwumve mwahuye mwumve si mama mbegeti uwo musaza twahuye yikora umuba w'ibyatsi niba ari ibihuru
yari yikora ibintu bimeze nk'indabo yarazinzaniye ntugire ikibazo nzareza umugore wanjye mbakakanje urwiririzo none reka bivuge vuba uyu musaza yanteretse mu gitondo ngo twahuye arantereta njyewe nubwo nari nzi kariso reka mbabwire reka izo nzira ntabwo nzirantangaje nimba waranankunze unsibye oya umusaza nawe gakoni kabakobwa rwose murabona ashaka ajya kwivuga umva musore umva neza umva fata gitari yawe untere ibitugu uciye ahangaha none se ndagenda mutanyishyuye kukwishyura ndakanda akanyenyeri mbege hari amafaranga asabutse tugura byose vugana n'uyu mugabo ikibura utumva bitari ngombwa ko muzehe ngomba amafaranga yawe yego ntabwo uretse vanamo wanyewe wayimazemo mbege nshaka muzehe bambwire banyishyura ariko se yaguha kuri telefone tugendeye barakubwira ngo bakwishyure muzehe yakuzanye ngagenda urukundo irimbira kakanya mbegeti turi mu bwoko yego tugende hari indirimbo ariko muzehe ari kuyashaka urukundo rwaje ni wowe mbwira twahujwe twembi wari wakubitwara umugore wawe nuko baherekezaga abashitsi uzagaruke rata iyi ntebe ni iyanjye ndayikandagiraho ibi ntabwo ari ibintu bibaye bwa mbere simubaze nakoze iki ngo byagenze bite vuga witangira kujya ntabwo ari ngo byagenze bite oya rwose ntabwo ushagiye impamvu nari mbivuze ni uko ndeba ibintu ari gukora bihabanye n'ibyo nyabonye ibikize rwose ari kwakitinga nk'umuntu wagukunze kandi ibintu ngiye yanyibwiriye mwana wagarutse shinga kamwe hariya nawe ihute se mama mbegeti rero uyu musaza twahuye kare nkuko nabibabwiye yari yikoreye ibase indabo yazinzaniye njye naketse ko amaroza indabo nziza zivanze njye namubonye mbona umuntu abandi bafite kamwe nkahura na couple ifite tubiri mbona uyu we yikoreye umuntu njye nagize ngo ni umusazi oya reka mbivuge do uri kugira ute ngize nte ko ndi kwisoma usoma biki njye nari naketse tongera gukozaho iyo mirongo umuntu narushye nanjye ngo ndi gutegurira umugabo ariko mwihangane kuba nkoresheje umusazi nuko nabonaga ibintu bikamenda ngategura indabo nkakora imitima mama wibabara umugabo nawe ari gushosha vuga nawe kandi unabivuga neza uko byagenze kose niba hari n'icyo umbwira oya da reka mbabwize ukuri njye mbegeti ni ukuri si kugenda gute mbegeti ni inshuti yanjye ku buryo njye bintunguye numva binantushije kuba papa we ashobora kuba yakora ibintu kanigire ku musarani afite umwana ungana nkanjye byantangaje ndahakoropa umva nkubwire papa mbege ibi bintu ntabwo kubeshyera ejo bundi waduterese umukobwa kwa kasana mfiriya ndabifata ndabiceceka ndakubabarira ntagira ubwo bwa mbere mbyumvise ahubwo nzakora iki ese izo ndabo yaragiye kuguha wari uzi ko ari njye umuntu yarabanje kuzihereza yamaze nawe wikomeza kunyega ariko se reka nkubwire ukuntu byagiye ntabwo ngikeneye kumva ibyo uvuga byose nabyumvise ahageze ambwira ngo azimpa nsome muzehe unsoma umuntu w'umusaza ese ko ndeba umugore wawe ari mwiza ko ndeba nta ndajya kumwirebera kuba umucuranzi uri kujujurira hanze y'umwirukana ntabwo umenye atakwishyuye ntabwo wakwishyuye nze murebe iyo ngesi igomba guhagarara rwose niba uri papa wa mbegeti bigomba guhagarara koko asize arangaje urugi ariko se reka nkubwire wa mugabo ucecekesheje ahubwo abagiye ntabwo agomba kumva ibintu ndetse n'uburyo we n'isoni no uyu mukobwa nawe ari kubyumva mbere none no kumuva mu kanwa none ababazwa nuko mbegeti nawe ubyumvise bose by'ubushize narabyihanganiye njyenyine ntabwo ko abantu babimenya ariko kuri iyi nshuro nshyize hanze urumenyendaritse oya nyine wenda sinari ngamije kubicira ibirori ukuntu byari byateguwe ariko iyo ngeso igomba gupfa baravuga ngo ingeso ipfa nyirayo yapfuye ushaka kunyicira umugabo wa mukobwa we oya ntiwumva se ko byamunaniye ko bihinduka ingeso ipfa nyirayo yagize ate
yapfuye da ariko nyine mayihuni babarira bwanyu ntabwo nzongera sibyo nguje guterana mbege wansabira imbabazi ariko ntabwo nabeshya mugiye mfite imbaraga zo kugusabira imbabazi n'ibintu wakoze uratwandagaje pe ko inshuti yanjye koko wabikoze ntabwo nabeshya ubu njye nagenzwe no kubatanya ko mbegeti ni inshuti yanjye gera ngati ngo twishimane nyine niba wabuze ahantu twahuye unafite ibitugu biruta ibyabo n'itama riri kunyerera mana yo mwijuru ariko mbabarira byose ni ubusa umugore ni umwe none se tamara inyerera koko niba nkiri mutoya ntabwo nanyerera none ureba ukuntu uyu mugore ari mwiza koko aho uba abagabo tuzabagenza mwiza ariko arashaje none se duhura nari nshaje cyangwa nari nkiri muto bivuze ngo ubyiruka wese umuvanaho ubyiruka wese umucanaho none se sheri ibaze usanze umusaza ungana nawe ari gutereta mbegeti ni amahano none se ngaho noneho reba uyu nguyu ntangana mbegeti wawe ugatinyuka kuko umusome ariko kirabyibuje mana yanjye haguruka izo mbabazi uri gusaba nta n'icyo zivuze gukura cyamuheta urakabije pe urakabije nyine ntabwo nzongera none se ko wumva ugitaka uwo mukobwa ubu uri kumva twakubabarira ni kibi ni amacinya ni n'umwana ntabwo cyakundutira ariko mana yo mwijuru ngo umukobwa w'abandi ni mwiza ahubwo jya unyurwa n'ukuri unyurwa n'uwo ufite jeri iranyuka akambabarira mama basi gerageza wumve pa mama sigosheri mama ndakwinjye aho nyine nzaguriraho n'ingufu basi reka mufashe gupfukama nyine ntabwo niko yagusabye imbabazi mubabarire sibyo mama singosheri ese nakugira urambabarira urukundo ngukunda ntabwo nareka kukubabarira mama ese ko ngukunda nzabyikuramo mbege ariko nawe ntuzongere mpamagara wa mucuranga aza nsabira imbabazi nawe urakoze undi arasaba bagiye kwiziza hanze akose ubu ntari hanze kabwana kabwana nsabira imbabazi mu mwanya wanjye ntabwo mwishyuye wowe akose reba kuri telefone yawe sinamwohereje kuri telefone Tatabaye unsabira imbabazi namaze kuzigusha ngo yitwa kabwana yapfuye ari buze ngusabira imbabazi nsabira imbabazi mu mwanya wanjye umukobwa se wahaba nawe tutazisaba ma kabwana ntacyo nakora pe bihoho kucuri sinzongera kukubabaza burya iminsi koko ni mibi ibabaza abakundana nawe turirimba bombo mama wawe hanaguraga ayo marira abantu banandikurira ukuntu mwana nkunda sinzongera burya iminsi koko ni mibi ibabaza abakundanye hanaguraga ayo marira mwana nkunda babarira maze mba nkubwire wowe wagikobwa we tukazongera guhura ukamburungushurira ngo mabuno ibyo wakora byose ntabwo wandutira mayihuni